Reka dutangire tubasuhuza mwese bakunzi ba Shyaka TV, dukomeza tubashimira mwebwe mwese mwamaze gukora subscribe, dushishikariza namwe mutaye gukora gukanda kuri subscribe, like, share na comment, kandi mukibuka no gukora kuri notification bar kugira ngo mujye mubona video twa uploadinga umunsi ku munsi. Uyu munsi kuri Shyaka TV nkuko musanzwe mubimenyereye twabazaniye content nziza cyane, twizeye neza ko iri bubanyure. Ni content igendanye n'ubumenyi bw'ikoranabuhanga. Muri iyi minsi ahantu henshi cyane cyane iwacu mu Rwanda hari iterambere, aho ahantu hose ugiye ugenda uhasanga ama wifi. Gusa muri ayo ma wifi ugenda uhasanga akenshi na kenshi ubusanga hariho ama password. Ayo ma password iyo utayazi ubusanga bidashoboka ko wakoresha iyo connection cyangwa se iyo wifi ubonye muri iyo range yawe. Icyo kibazo rero uyu munsi nicyo naje gukemura, nje kukwereka uburyo burenga 5 ushobora kwifashisha kugira ngo ubashe kuba wakoresha wifi y'ahantu runaka utari usanzwe uzi password yayo, ariko ngiye kukwereka uburyo ushobora kuba wavumbura iyo password nawe ukaba washobora kuba waccessinga iyo wifi. Mbaye gukurikira kino kiganiro kugera ku musozo, reka tubonane mu kanya. Reka nongere mbashimire mwebwe mwese dukomeje kubana muri kino kiganiro. Nkuko natangiye mbibabwira, ngiye kubabwira uburyo bugera muri 5 ushobora kwifashisha ukoresha wifi y'ahantu runaka nubwo waba utazi password yabo, icyo bita wifi hacking. Muri wifi hacking rero ngiye kubereka ama application 5 ushobora kwifashisha kuri telefone yawe igendanwa kugira ngo ubashe kuba accessinga wifi mu gihe utahawe password. Ndagira ngo mbibutse ko ino video ni video igendanye no kwigisha, ntago ari video yerekeranye n'ubujura cyangwa se n'ibindi bintu byose bitemewe n'amategeko. Ino video ikigenderewe muri yo ni ukwiga. Reka dutangire rero kuri application ya mbere ushobora kubona ukaba wakainstall muri telefone yawe. Iyo application yitwa Wi-Fi WPS WPA Tester. Ino application ushobora kuyisanga kuri Play Store. Abantu mukoresha Android murabizi cyane, ni ugufungura Play Store ukandikamo Wi-Fi WTS WPA Tester, then ugahita uyibona. Ukimara kuyibona rero ukayidownloadinga, utangira kuyikoresha kuko baguha icyo twita user guide. Application ya kabiri twakifashisha kugira ngo tukoreshe wifi ariko mu gihe tutazi password yayo, application ya kabiri niyo yitwa Zanti application. Ino Zanti application yo kuri Play Store ntayibaho, gusa mu gihe uyishaka ujya kuri Google mwishakira ukandikamo Zanti application, then bagahita bayikuzanira ukaba wabasha kuba wayidownloadinga. Iyi ngiyi nayo ni application ishobora kugufasha kumenya password ya wifi runaka. Noneho iyo umaze kubona password ya wifi nta kindi ukora usibye kwinjizamo, then ugakanda enter nawe ugatangira ku accessinga wifi. Application turasanga ku mwanya wa 3 niyo bita Smart Wi-Fi Kill. Iyi ngiyi ni application nayo izagufasha guhackinga wifi kugira ngo ubashe kuba wayikoresha mu gihe utahawe password. Iyi ngiyi ushobora kuyisanga kuri Play Store ukayidownloadinga nkuko usanzwe udownloadinga izindi application zisanzwe nka za WhatsApp na za Instagram. Zino application nazo niko bigenda. Ikindi kitonderwa kuri no application ya 3 bita Smart Wi-Fi Kill nuko idakora muri version za Android guhera kuri 12 kugera kuri 13. Ubwo no kuvuga ngo wayikoresha mu gihe ufite Android yawe version yayo iri munsi ya 12. Application rero turi busange ku mwanya wa 4 izadufasha gukora wifi hack niyo bita Router Keygen. Router Keygen ni application izagufasha kugira ngo umenye password ukwiye gukoresha kuri wifi runaka iri muri range yawe. Ino application uzayisanga kuri Play Store. Ino application rero bita Router Keygen ni kimwe na Smart Wi-Fi Kill, nayo ntago ikorana na Android zifite version iri hagati ya 12 ndetse na 13.
ni ukuvuga ngo mu gihe ugiye gukoresha router keygen kimwe na smart wifi key ugomba kumakinga sure ko Android yawe iri munsi ya version ya 12. Application turi busange ku mwanya wa gatanu ari nayo ya nyuma niyo bita Wi-Fi WPS Connect. Iyi ngiyi ni application ifite imbaraga zo guhita yaguha password ya Wi-Fi yose iri muri range yawe mu gihe umaze kuinstalla muri telefone. Guys, ibi bintu nababwiye ko bitagoye cyane, icyo bigusaba ni uko ufite telefone yawe then ukaba wajya hano hari Wi-Fi muri range irimo Wi-Fi, then icyo bigusaba ni uko downloadinze imwe muri zino application. Ino application ya gatanu rero nayo reka tuyivugeho niyo bita Wi-Fi WPS Connect. Iyi ngiyi nayo uzayisanga muri Play Store. Ikiza cy'iyi ngiyo nta restriction kuri Android version yari yose Android waba ufite wayikoresha ikabigufashamo ukaba wabasha guhakinga Wi-Fi yose iri muri range yawe. Reka nizere ko ino video hari ikintu ibasigiye ku bigendanye n'ubumenyi bwa Wi-Fi hack. Ndagira ngo mbarikire gukora subscribe kugira ngo mujye mukomeza kubona izindi video zirimo ubumenyi bwinshi cyane bugendanye n'ikoranabuhanga. Muri iyi minsi kuri Shyaka TV turi kwibanda cyane mu kwigisha ikoranabuhanga. Reka nongere mbabwire ngo ibiganiro byacu nakagaruka. Ciao ciao.